Shalom, shalom. Ndaba suhuje mwese mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo amumereye hose. N'amahoro bye bibane namwe. N'umugisha ukomeye cyane dufite uyu munsi udufasha gusingira, kwakira, kuba guhinduka. Iyo twaremewe cyose kubacyo, urumva umunsi ku wundi tuba tugomba gukora. Nabivuze ubushize mvuga ni igitangaza cyane yaba waruzi uburyo ibintu urya wigaburiye biciye mu matwi yawe n'ibyo ureba n'ibyo utekereza nibyo byinshi kurusha ibindi biryo byose wigeze kurya mu buzima bwawe. Nicyo gituma ubayeho kubayo kubera ugano y'ubwinshi bw'ibiryo urya ku munsi, you know, bigenda bigahinduka nyine icyo ushaka, icyo ukumeze n'uko uteye n'uko ukora ibintu biterwa n'ibyo wigaburiye. Ni ayo mpamvu rwose birashoboka ko impinduka yakubaho mu buzima bwawe uhisemo guhindura indyo yawe ukigaburira ibintu amasaha menshi. Urumva hari n'ubundi hari ibintu byinshi wigaburira amasaha menshi, waba ubizi cyangwa utabizi, bitekerezeho nk'uko mbikubwiye. Uraza gusanga hari ibintu wahisemo kwigaburira amasaha menshi, wa again ndavuze ngo waba ubizi cyangwa utabizi uzasuzume, you know, buriya indirimbo zose wumva uri kwigaburira ikintu, filime zose ureba uri kwigaburira ikintu, amateka, ibintu byose uri gutega amatwi, amakuru yose uri kumva uri kwigaburira ibintu, ibintu byose uri gusoma uri kwigaburira ibintu, ibintu byose muri kuganira n'undi muntu cyangwa wateze amatwi bari kuganira uri kwigaburira ibintu. Mbega uhora urya urishije amatwi yawe, urishije n'amaso yawe. Kuvuga ibyo ureba n'ibyo wumva, ibyo bintu byose bibare ubishyire ku munsi, ubibare ubigenzure ku munsi, uraza gusanga ibintu birwanira muri wowe bishingiye ku byo urya. None se reka ibyo bintu reka tubifate tubigire bya biryo bisanzwe, right? Kuko uko ni ukurya ku bwonko, kurya ku bitekerezo, kurya na class. Niba uniga uri kwigaburira, mbega niba uri kumva biba byinjira imbere, byinjira imbere bigatuma utekereza gutyo cyangwa ukora ibintu gutyo. Alright, ni kimwe rero n'ibiryo bisanzwe, ariko uzarebe uburyo turya mu buryo busanzwe. Mu by'ukuri bizagorana, biragoye kubona nawe ubwawe urabizi ko urarya ugahaga. Iyo uriye ugahaga utegereza digestion, ibintu by'igogora, noneho hakabaho igogora, nyuma ukazongera kumva ushonje, wenda nyuma ya hagati ya interval y'amasaha atandatu ukumva wongeye gusonza, right? Ukaba wakongera kurya kumanga ubwo, ndetse nyuma y'icyo gihe nawe ugahita uhaga, ukaburekeho kurya rwose ibyo kurya ntububiriho, ukikorera ibyo ukora, nyuma ukaza kongera gusonza ikindi gihe. Sinzi niba uri kureba uburyo, harimo uburyo ry'iki gihe ugahaga ukaza kongera gusonza, warya ukongera ugahaga ukongera ugasonza, ibintu nk'ibyo. Ndetse ukanafata umwanya ukiryamira, iyo uryamye uruhutse urumva uburyamye nta nubwo gutekereza ibyo kurya rwose, ubwo ni kuvuga kuwaba yariye, you know, and I understand mu buntu bw'Imana bwayo. Kimwe mu byo mba numva nifuza nasabira buri wese, nibura abone iby'ibanze, buri umuntu ubura ibyo kurya n'ibyo kunywa
ibyo bintu by'ibanze reka mvuge ngo ni ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye mu bintu byose twese dushobora gukora ntituzime abantu ibyo kurya ntituzime abantu ibyo kunywa buriya ibyo ni iby'ibanze ni ibintu by'ibanze mnaga kuye kwicwa n'inzara pe you know yeah so ibyo ni ibintu by'ingenzi rwose twese tukwiye kwitaho mu mitima wose dufite uzagirire neza abantu uzagaburira abantu uzabafashe uko ushoboye kandi ni ukuri ikintu cyose ukoze kizajya kikugirira umumaro kizakugiraho ingaruka nziza meaning kizabyara umusaruro mwiza mu buzima bwawe niyo byitaba mu gihe cyawe no mu kindi gihe reka ngo urugero haranze ngo icyo ubiba n'icyo usarura sibyo ndagira ngo wumve icyo avuze ntago avuga ngo aho ubiba niho usarura avuga icyo ubiba n'icyo usarura bivuze iki ushobora kuba icyo kintu warakibibye ahantu ukazasarurira ahandi si ngombwa ngo uwo muntu abe ari ukwitura sinzi niba ubireba uzabikura ahandi kuko icyo ubibye cyo uzagisarura icyo kintu nacyumvishije ushobora kuba hari umuntu wafashije ariko akaba yarakuhindukiye akakwereka ko ntacyo uri cyo nta kibazo wowe icyo wakoze icyo hari icyo wabibye humura uzagisarura utagisaruriye muri uwo kuko ntabwo bavuze ngo aho ubibye niho uzasarurira ibyo ni ibisanzwe mu buryo bw'abantu aho ubibye niho usarurira ariko mu buryo bw'imana areba icyo ubibye n'icyo usarura yaba ari uwo muntu ukikugaruriye cyangwa se ari ahandi kizava icyo guhamiriza ni kimwe byanga bikona uzagisarura imana ishimye cyane all right okay so kubw'ibyo rero ubu reka mfate urwo rugero rw'aho umuntu aba ariye ku manywa saa sita na nimugoroba cyangwa mu by'ukuri ntabwo wagereranya ingano y'ibiryo arya ngaho mbwira wari warya kuva mu gitondo ukageza nijoro ukirya wari wabikora byari byakubaho kubera ko impamvu bitakwemerera ni uko iyo umaze guhaga umubiri wawe ukubwira nta bindi dushaka in fact ubihase wabiruka wabigarura sinzi niba ubibona so wabigarura kubera iki ko ntabwo umubiri wakwihanganira kwakira ibirenze igipimo bishobora kwakira ni ukuvuga igifu cyawe ukomeza nubwo abantu bari ku nzego zitandukanye ariko nibura buri wese afite urwego runaka akoreraho reka ubibona ibi bintu nawe ndagira ngo ntege amatwi ahantu honyine harya wagira ngo ntihajya hahaga ni amatwi yawe ashobora kumva ibintu ukareba ibintu kuva mu gitondo bukakwiriraho reka nkubaze ubwo rero wibwira ko wibwira ko rero nta cyinjiye mese kurya kurya ibyo waba uriye byose mu minota mike yo kuri kurya ukumva urahaze kubera ko rero mw'imbere muri wowe ari hanini cyane ari hagari iyo usutsemo ibyo bintu byose wigaburiye kimwe mu kinyoma gishobora kukubaho ni ukwibwira yuko nta cyabaye nta kintu wariye nta kintu wajugunye nta kintu wanyoye bakundwa ibyo bintu iyo ubijugunye imbere muri wowe bikorana byigogora mu minsi mike bikakwirakwiza ibyo bintu byose wakiriye niba ari ibihuha biba bikuzuye niba ari ubwoba burakuzura niba ari iterabwoba rirakuzura niba ari ubugome burakuzura mbega ibyo wumva byose biraza uzi icyo bihinduka cyo mu gihe ibiryo byo bitegeka uko umubiri wawe umera ibiryo bisanzwe by'umubiri bifasha umubiri wawe ariko ibi bifasha ibi byurya urishije ubwenge donc ibitekerezo amatwi amaso byo nibyo bigenga kubaho mu isi y'imikorere isi y'imirebere isi yariyo yose ukoreramo ubuzima bwawe ubayemo bushingiye ku bwoko n'uburyo urya kubera ko ufite ubushobozi bwo kwakira byinshi mu imbere muri wowe kugezaho no ku munsi yo wigaburiye kuva mu cyondo kugeza nimugoroba ukanaryama ukongera ukabyuka wigarura kuva mu cyondo ukageza nimugoroba utaruhuka ntugire ngo urimo utumwanya urimo ubika ibintu muri wowe bizahinduka kubaho ni ukugenda
Nicyo gituma nkubwira ngo niba hari ibintu byiza uri kwigaburira ukabubona bitaratanga umusaruro humura ni igihe cy'iminsi gusa nayo mpamvu hari ibanga rya consistency nuhozaho ku bwoko runaka bw'ibyo uri kwigaburira wahisemo ubona bikubaka uko ubikora uko ubikora kwezi kumwe amezi abiri amezi atatu uzabona change uzabona ibimenyetso by'impinduka mu buzima bwawe muri bwo buryo bwiza bwo guhinduka kubera iki kuko uhindurwa n'ibyo urya cyangwa ibura ryabyo ndakubwira sukuri hari ibintu byinshi byahinduka kandi bikoroheye bitewe n'uburyo uri kumva ibintu bikuzuye nibyo wakiriye ni nako ibyo wakiriye ushobora kubisimbuza ibindi bishya ayo mahirwe arahari Abagalati igice cya gatanu umurongo wa 17 ngaratubwiye ngo kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga kuko kamere nayo ikeneye kugaburirwa kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora so you see imavu ukora ibyo ukora biterwa naho ubogamishe 18 ariko niba muyoborwa n'umwuka nimuba mugitwarwa n'amategeko 19 dore imirimo ya kamere iragaragara ni gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nye no gusenga ibishushanyo no kuroga na muri kubona nkunda guhagarara aha kubera uburyo abantu bategeza kuroga nkabibutsa yuko kuroga ari imirimo ya kamere nta bintu bitangaje birimo ni imirimo ya kamere mbega biri ku rwego rumwe n'ibi byose turi gusenga usenga ibishushanyo ahwanye n'uroga ukora ibiteye isoni ahwanye n'uroga no kwangana biri mu kategori zimwe no gutongana biri mu nzego zimwe tekeza kuroga no gutongana bikorera hamwe oh my god nishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice byo byose bikora mu kirere kimwe niba utekereza ko kuroga ari ibintu bihanitse hanyuma gutongana no kwangana no kwicamo ibice bikaba ari byo biciriritse wa aho uba wibeshye ni wowe uba ubyihimbiye ariko siko biri no kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi byose biri ku nzego zimwe n'ibindi bisa bityo niwumva ibi byose sindi n'uri kubyumva ndababwira hakireka yuko aba nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana iki cyari kwita ubwami bw'Imana ari kuvuga experience y'ubuzima bw'Imana hano mwisi experience y'ubuzima bw'Imana hano mwisi ushaka kugenda mu buzima bw'ikirenga aravuga ngo iyo umuntu nawe mbwira ibiganiro byose niki biri ibi byose ni ukwigaburira nibyo ukunda kumva nibyo ukunda kuvuga kuko nibyo bikuzuye nabyo ushaka kumva nibyo ukomeje kwigaburira urumvuza hari cyenge zabaho kaze ngo nibindi bisa bityo kwitandukanya buri umuntu atangira kwitandukanya nuko hari ukuntu ibintu by'inzanga no gutonga na isharumwe ibyo bintu biterwa nibyo dutega amatwi navuze nitekereza ko dozi imwe y'urukundo yabimira bungu urugero niba utekereza ko ibyo mubwiye atari ukuri murongo wa 22 ariko rero imbuto z'umwuka reba urubuto rwa mbere ni urukundo oh my god imbuto z'umwuka rwa mbere batubwiye ni iki ni urukundo none se niwibuka ko yatubwiye ngo iyo ugendera mu mwuka ubwo ni imbuto z'umwuka ntabwo ushobora gukora ibya kamere yabirondoye yarugo ibyo byose biri negative muri kumva ngo tekereza ko urubuto rw'umwuka rubisimbura rubihinyuza rubikuraho ngo ni urukundo niho duhere ubundi hari version imwe igaragaza ko ijambo hano imbuto y'umwuka ko ari imwe ni urukundo urwo rukundo none rukabyara ibyishimo rukabyara amahoro rukabyara kwihangana rukabyara kugira neza rukagira ingeso nziza no gukiranuka kubera iki kuko uko gukira rukundo ni mama wa byose urukundo rero abantu bibwira kari akantu ko good feeling kwiyumva neza nagaruka kwiyumva neza urukundo ni imbaraga y'urukundo ni ikimana iricyo so mu kimana iricyo rero kibyara ibi byose amahoro kuyangana kugaravuga ngo urukundo ni rutekereza ikibe kubandi rwihanganira byose urugero urukundo niyo kamera yabo rushobora kwihanganira byose urumva rero yavuze ngo kwihangana ni ngaha hari ikindi cyongeye ku rukundo nyamara urukundo rufite ububasha bwo kwihangana urukundo rugira neza niko bimeze urukundo rugira ingeso nziza urukundo rurakiranwa urukundo ni ruri perfect ruratunganye rwose urukundo ruzana ibyishimo urukundo ruzana amahoro sinzi niba uri kureba urukundo rugira neza urukundo ruririnda urukundo nicyo gisubizo shalom shalom
Yeah.